kandi ubona akwiruka ngewe iyi nimvura twumva yigeze cyaho iyo buryo bagure bakagahinde kawe nkumbuye kugihinde sha iyo nashaka kureba umukinnyi wapfuye w'umuhinde tike naramubona kwa tike nashaka kubona uwavutse ashaka kubona ni n'uyu nguyu nabibonaraga ubu ikintu ngiye gukora ngiye gukora siporo ngo abanyamabuno kugira ngo nzagegera niyo mushaka gute kikaraga ku buryo kijya muri kamera nipfa ubusa sibyo rata nahariya ntasigara imyanya nahandi hasigara imyanya vuwara ndizera ko meze neza abakunzi ba Morex Media mwongiye guhura na TK mukomeze mugira ibihe byiza uhererere hose wamaze gukora subscribe ukora subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikira gahunda zacu zose mwibutse ko muri kwa 12 TK n'abakunzi be dufite igikorwa cyo gusura abana barwariye kwa muganga muri za pediatrics zitandukanye kugira ngo muri kwa 12 tusasangiye nabo iminsi mikuru wadufasha ukoresheje nimero iri aho hasi kugira ngo uzabashe kwifatanya natwe umunsi twihaye nugera tuzabagezaho uko igikorwa kizakorwa maze tugasura abana barwariye kwa muganga baba badukeneye nyuma y'umwaka urenga nongiye guhura n'umuntu ese twahoberanye ayo neza ce ukozerekana cyera imyaka uzura we mase hasigaye cyumwe bibiri hasigaye bibiri umwaka kugira ngo umwaka urangire ako sana ndwa runkumbuye nta ndwa mbazaga ngo bitemwe se mbona ndi kukureba ndahunze ari kuri ya mwana n'umugisha uri ya mwana byiteka yuta mateka udatuma ndira ntaratangira interview uri ya mwana n'umugisha yo mubonye nkunda ko ajya mbira ngo ndagusengera byera na gusengera ariko amazi bise tansengera yansengiye mbyumva muri roho hari kintu gihindu hari kintu gihindu none amazi bise dira usengere no gutangira kuyasenga niki nsengera kandi weranje ishusho ryacu rize rise neza sibyo aha dira ni none uri nyuma ya kamera ana kayitare biyaga dira mama zese neza sibyo azise ntsensa neza tike no sa neza ngiye nguna nahaguruka nkagenda kandi none se abana burya n'abamarayika bavugisha ukuri wiyaje kubona ari ngewe nakariye akubwiye ngo ni ngewe wambaye umwenda mwiza nakariye akubwiye ngo ni ngewe wambaye umwenda mwiza oya byo ntabwo mbishidikanya ariko se ngiye ngasa niko yavuze ngo TK ngo yambaye ngo riringo byose nakubwiye nazira bare mugane se ngiye yitwa Clarisse Uwineza umuzi mu biganiro bya Radio Rwanda Radio zitandukanye aza kuzitubwira indoto seri ariko burya warantunguye mperuka twari dufite gahunda yo gukora groupe yo gukora indirimbo sha murabyuka kandi ngeze kure turipanga sigaye n'ikiri bisenze nge nkajya ngira ngo uri kunshuka kumbe wari ubiri mose kutambwiye ngo ya groupe tuyikomezanye na manager wacu yego yaturangaye oya manager yaturangayeho ariko naragutegereje ndebye ukuru babandi babiri twajya tureferaho nabo batandukanye ndabona nibi rya tike nashobora guhita nkuzo oya wari kuza ukambwira uti ya gahunda bite wowe usigaye urapamane utarapye ega turi muri ubuje kuvuga ngo imyaka se ni iki yakwa ni imibare yatigenda pada no guhogoza ko burengeje nteramo ehogozamo gake twumve mbiswa ubu se ntago kumbe ya majoro twajya turana ye minsi mikuru yaje muko cyende jo bundi hagera anniversaire ya ntarungu naragukumbuye ndarira ukuri kaye nuko ndumva nanarira nsigaye nsaza we nsigaye nsaza nuzuye amarira byagenze gute ngire emosiyo mba mutima zaranyije abantu bagira utwenge z'abasaza urira emosiyo zizamuka nange ubu ngubu uyu vuze gatondarira myaka si ikintu ubu rero nakurebye mbese nahise nibuka cyagihe duseka ngo ibitwenge bya nubu baracyanyandikira ngo bakumbuye igitwenge cyacu ariko twarasekaga kwira ariko nubu twabiseka ariko nuko nange ari umukecuru witwa Josephine wo mu majyepfo Nyamagabe yajyaga akunda guhita ambwira ati aha mwahuye abana banjye nkahita abona aka mesaje avuga ati uyu ni Josephine ndakurabyije mama rero twarakoranye mu biganiro bya Radio Rwanda byinshi cyane cyane mbwiza ukuri akajyamo neza ariko akagira ukuntu ari negative cyane ibintu byose agomba ahita birangiza akambwira ngo ntakubabarira akambwira ngo uriya ngo yakosheje ngo nanjye ubwo namukuzaho nibyo bagarimo urambeshye mu bantu bagira imbabazi mbamo none se nyine twagombaga gufata parite ebyiri kugira ngo abatwumva batange ibintekerezo nazo wagira ngo buri gihe tubigire byiza maze babandi
bari negatifu se batangira igihe umugabo wawe umfatanye nundi nundi mugore negatifu agahita sago nacheho havuga wa wundi cyagenze bite klama kuri none ni message reka twiganire kuri Morioxy abatakuzo ariko felicitations merci. Eh nje nkure ko sishusha ngabonye ni mukuru wanje turacyari kumwe turacyari kumwe naho najya uzi ikintu kinyibukire kumwaka ushize umwaka warashize umwaka ushize mu kwezi nkuko amatariki ari hafi poste ya mbere yo gusezera akazi kuri Radio Rwanda comment nyinshi zirimo zantegaga iminsi ngo aragiye ngo yikuye ku kazi ka leta ngo se ngo ahahaze kuki badakunda ko umuntu ajya kugerageza umuntu umwe yigeze kunyandikira arambwira ngo kandi ngo media zisigaye zikujyaho cyane ngo nawe na kazi kawe ngo usasaza nka tike ni tike wamufungurira wigeze kwibona nti wamufungurira imishumi inkweto ziwe muri uyu munyereka ngo mite murangiza oya narahakubereye ntunyizera se narahakubereye mbwe nti umunsi wamufungurira imishumi inkweto ze cyo gihe uzaza umbwire ndiga ikibura mwaka nakigagaho bita muri eso n'amvu namwe ndo musirikare muri eso eso cyari kigo cya gisirikare ntabwo nubwo ababeshya ndara ni ibaraga urumva hanyuma niga kuri Butare Catholique soreza ingoma mu ntara y'amajyepfo nyine mu ntara y'amajyepfo njya muri groupe scolaire hanyuma turakome njya mu cyanika Nyamagabe toujours ni mu majepfo hanyuma nza kwiga mu majepfo imuhanga dore wazanye umugisha impyisi koze mariage wabibonye igeza sawa kabisa iyi ni yose kandi ubona akwiruka ngiye iyi ni imvura twumva yigeze cyaho ah imvura twirukanye ariko nakuno ari konsura ngo imvura reke kugwa ariko nacyo natwe turayihimye turakomeza yarizwe kazi gahagarara nitwe tuyihaye isinda kugira ngo riduhe ahubwo ubundi ufunga buti gikomando imvura yagwa urakora izuba rikaka ugakora niko batete bamera kandi ndabizi ko twari tugeze aho wize materineri muri eso ngo niyo mpamvu wawe umusirikare ujyaho nahibagiwe maze nari ngeze no kuri universite mu majyepfo nabwo muri iseka uzi ko ari byo imuhanga mu majyepfo niho nari ngeze hanyuma niho natangiriye gukora kuri Radio Maria kandi no muri iseka wizitangaza makuru yego journalisme et communication hanyuma niho natangiriye kujya kuri Radio Maria mukwa ndakuramutsa Maria nayo ukozeho ndakuramutsa Maria oya nakoze kuri Radio Maria nako nakoze kuri ndakuramutsa Maria nabyo nta kibazo hanyuma makora imyaka 7 njya kuri Sarusi akora imyaka 2 kuri Sarusi ari nka stage ariko mpita mpaguma kuri Sarusi imyaka 2 hanyuma naho mu majyepfo hanyuma nibuka yuko se yavuze ngo murindire mu murwa ngo mwisite mwisite nuko niko guhita nza rero kurora imforo umuntu wa mbere ndakwibuka twahuriye kuri esikariye wambaye ipantaro kakobwa keza cyane numva urasetse mutavuga ki uyu ni tiketu icyo gihe inari tike nuko nyine nari nkunze nka tijara tike nabimenye nyine turi kumwe uvuga nyine ngo wanyumvaga uwo ukora kuri Maria kuri Sarusi ubwo ukora kuri Maria ntabwo ajya kumva Radio Rwanda oya nabambeye ubwo ugeze kuri Sarusi nibwo waje kumva Radio Rwanda umuntu uvuga cyane oya ahubwo nakundaga ijwi ryawe numva nshaka kukureba ukavuga atari ku muntu nzamushyikira gute ceceka one day ubona twikiye ku ntebe cyane
Nuko mbona ndahinjiye rero nyine kwa kundi mu makuru kuri televiziyo kuri Radio Rwanda dutangira Magic irafata mitenge kuri Radio Rwanda. Oya byongereho ko wakoze kuri Magic nkuyobora. Eh uri boss. Ndi nyobora Magic. Hanyuma turayikorana irafata ndahavanja kuri Radio Rwanda. Niho nyiri. N'urugendo rukomeye cyane nk'uko bivuze twaje guhurira muri Radio Rwanda ahubwo urwo rugendo rw'inyuma yakoze nge ntabwo narinduza wenze ko wahereye kuri Maria ukaza kuri Sarusi buriya numvaga waratangiye itangazamakuru utehereye kuri Radio Rwanda nayo maze imyaka 9 mu itangazamakuru wow uravuga utari kwa mugano wajya mu isiti gariya na uraplyinga nk'abandi cyane ndakora kabiri hanyuma mbona barampamaga ati ngwino ufite experience rega ngwino mbona birakunze nicara mu isi imyaka 9 mu itangazamakuru kigero wari wimazemo wongereho indi umaze mu itangazamakuru kuri Radio Rwanda kugeza ubu ngubu hamaze ingahe asubira yakabaka ingahera 2012 ubwo ni 2012 yose nkaba imyaka 21 mu mwuga yego nita umukongwe wawo w'umwuga Oya ngo tugere ngo se ego yatangiye kuri kwanza watangiye uri baby utangira ukora gusa urumva utari kongwe muri ni kongwe ni atari ariko nacyo tuturatwika twimanikira nta kibazo imyaka se niki oya ni mibare umwana wa mbere uriza nyuma akaba ndi bana batatu bakaba bane ubwo buzima bwa rimaze gute buzima bwa bana bane birimo papa na mama nabavukanye bane abahungu bane n'abakobwa babiri ubusima bwiza ntacyo naburaga narigaga narivuzaga kwa docteur urumva bwari ubuzima bwiza hanyuma buriya nimba Imana yarabirebye ikavuga ati ayo mashereka ntabwo wajya kuyakorana mu bandi bantu kandi bari ku rugamba rw'ubuzima mva aho ngaho ntangira urwa izanjye responsibility mfata urwanjye rugamba urugamba rwanjye n'uruhe urw'ubuzima tu guhindurirwa kumenya kwifata njyewe ubwanjye akaba ari njyewe wirera nkiyitaho kubyara nkamenya ko nita kubana kumenya ko wajya gukora amajoro kera barankoreraga kumenya uko wakora amanywa kugira ngo bifatanye ubuzima bw'umugi n'ubwo ari bwiza ariko nabwo burahenze ugomba guhaguruka ugakora rero ibyo byose urumva agenda havukamo ibintu byinshi ntambaranyishe ko zigira umuntu ukomeye kurusha uko zatugira abantu batazwe dukorana najya nkunda kumuserereza nkamwita mama pastel amazina menshi atandukanye ariko iryo zina ryo turiganireho gahunda zo gusenga cyane kuko uri umwe mu bantu basenga cyane bagira ibiteranye bagerageza ndaguhamagara ukambwira uti umuntu wanjye zabanje nari kugakeka kanjye sanze kugakeka kawe uruka ko twaga tujyana ahantu muri kabine tugasenga yego sha ariko nyamara ibyo byatumye witeka akomeje kuturindira mawe yatabe imana sonde ugira ngo kukubayo kwimishwa ntabwo ari muweza gace n'ukuri nenge kukubazanye ibi gahunda zo kwinjira cyane mu mana zaje gute ufite navukiye mu aporo kandi burya abaporo none note nabo ku kigeme bari babandi barimo ndani ku buryo nakuze bible igitabo cy'indirimbo ari ibintu badutoza muri Sunday school hanyuma mu gihe cyanjye guhera ndi muto yanakundaga gukina ndi bikira Mario dusketch two twadukina siri tutwa noheri nabyo nkumva ndabikunze buriya hari igihe Imana gutegura utanabize ariko biriya byari kugendera kuri discipline ababyeyi bashaka kugushyiramo nago kwari gusenga kwanjye njye ubwanjye natangiye gutangira gushaka gusenga nigeze kujya nyirangiza secondaire yenda nabivuga ko kurancumuje abyo mvuge kamwe ni mwari cyane ariko ngiye nazo twasangiye kabisa nagahiye nakokeje nagakaranze none akanga kakaba gushije tugatangira rero urumva nyirangiza secondaire na nashatse kurenga imbibi nyine ngo nge ndandi njya kwiga muri Zaire yabaye Kongo ngeze yo rero nako byagenze neza cyane iki se njye ni ubwa mbere bivuze ariko mise mu gihugu nako ko byabaye kubera ko
umubonye aceza aguceze ko ari byanjye nyine na mutoya nyine bakunda bakongoma hahanda bakongoma bakunda kuzunguza hahanda arawuceka muri kongo wageze yuri nuko njayo narize se narahageze nago byagenze neza cyane batangiye kunchinja kuza gutata hanyuma nawo mpahurira n'izindi ntambara ngira ngo nibwo natangiye kuzambwira imana mana nundenze uyu munsi wanundenze uyu munsi mbona baramfunze mbona baranorokesheje ibintu nk'ibyo mbona ubuzi ugiye muri Kongo ugiye gushaka ubuzima cyangwa ugiye kwiga ugiye mu bindi bintu bikujyanye kubera ko wenda bakubonyemo kuri umunyarwanda aje gutata burya rero ikintu gitangaje tike waruzi kugambanirwa n'abantu bawe ezonye ko ngo bari banzi kwanze baranankundaga nacyo cyanatumye nacyo bantwaye cyane ahubwo abanyarwanda burya nibo bagira gutya babona umugenzi wabo bakaba bamukorera ibidasanzwe kuko nabari bantanze baramanyarwanda uwineza barakugambanira uragenda ugafungwa yego byari meze bite muri gereza si gereza ko mutere niko akundi bajya n'umuntu bakamufungira ahantu utamenya ibyo kinga niki gito uko ndumva hari mu kwa 11 kwa 12 ibuka ko bambwiye ni mamagare muzehe abe ya ngombe nasezera cyangwa atange ranso amafaranga icyo giye bahamagaraga zino za telefone twa tutarazige zari fix sanga kwera abantu za noheri 1999 eh oya tarimbe ko nawe nukancaje sheke oya kuko izi telefone za stara uzaje muri za bibiri twebwe twa tutarazigira mu rugo reka tuvuge mu rugo rumba kwa kundera abantu bahamagara cyane kuri babifuriza umwaka mwiza bashyiraho kombine nabi mbura rwose n'uburyo nabahamagara pe iranga iranga ugomba kandi barabakuzimo kwa 11 kwa 12 wari ukirimo ha andi ariko usohoka bati utumesera ibintu ugire gute rimwe ukagira imana ukagira abo mwaganiriye bakagupfa gasoni hanyuma rero nibwo icyo giye bambwiye ati muhamagare muvugane ntibyakunda gusa nyuma bamwe muri bo baza kwikorakoranya bandebera uburyo nahava ndava barasabangeza ku mupaka nari bukavu hanyuma ku mpaka banegera imodoka ndaza urata amezi abiri nyoro maze yifunze ubwo ndumva naragiye umenya nka mu kwa gatanu cyangwa mu kwa kane ugeze kigali uzakomeza bisanzwe ugeze nako mu Rwanda njya muri EPRM ariko ubwo nari narafashe kanosi yo kumenya kwisengera ntabwiye abantu ngo bansengere dutegereje ko pasiteri ari gusengera ukamenya kwiherera hanyuma nza muri EPRM njya kuri Restoration Church niho nakomeje no gusenga bisa n'ibyimbitse ntangira kumenya ko nasoma bibiliya uko nabwiriza mu kuhava nza muri Zion Temple imuhanga kwa Ruhagara abahunga niwe wanyigishije kuba najya kwiherera ahantu ku musozi nkegerana n'Imana narenze ibindi byose ndi kubona iyo ni meditation ntangira kumenya kwiriza kuririmba nibwo nagiye muri seka njya muri korali mpuza matorero ariko ubundi yari ya katoliki ndaririmba aho mu veronzi na habasi niko gusenga gukomeza gusenga hari abantu batizerera mu gusenga cyane akabona ko kubigira ibintu bikaze kubigira ibintu bya danger na mpamvu mvuzo rwakomeza tu impamvu ngira ngo uranze bihagije yenda uretse ko turi kubiganira gutya n'abandi ariko mu gusenga niho honyine naboneye umugisha ko byageze igihe nta muntu numwe n'abakagombye kumba hafi ngo ndakubivuga ntawe mbone iruhande rwanjye ariko muri kwa gusenga Imana yagendaga indemera kamuza nibikomererwa nka byamwebwe bo ikama babyeyi bashyashya nkuri uri kubona uri hariya upfukamye kudusenya ngo bigende neza kama inshuti impera makazi urumva nyuma y'imyaka ine ndi umushomeri nago byari byoroshye hanyuma ndi umushomeri ahenshi nakoreraga ubufrontiere doke n'ubukorera bushake kwa nta gukorera amafaranga ariko mu gusenga niho nyine
ndarwara ndakira ndabyara abana ngira ngo niyo gutekeye icyaya abandi hari igihe baba utana mubwira uti na ibyo byose biva mu gusenga kandi burya niyo ndi gukora abantu bakanyumva suko ari icyo ndicyo cyangwa ariko umuntu ayikubwiye ati ufite ubwenge uramfasha ngiye mpamya yuko byose biva mu gusenga ubikenejwe ryiza nawe merci reka tubibutse ko twakoranye ikiganiro imyaka myinshi tu kuri radio Rwanda tukahatwika kandi twivugiye rimwe twaratwika n'ukuri n'ubwo baracyakunyishyuza eh bajya kwishyuza muri gahunda nyinshi ase kandi uze naga nakoze nyine nyine ari he Clara none n'ubwo ngo bakuma kandi nta kintu bavuga ngo bakumbi ibitwenge eh ngo dukubite igitwenge ibitwenge bisaraye ariko muzatubona kazi kazi matukiriho sibyo rata naye ndimbo yacu buriya tujye kujya tuzamo nindi bizasoka tuzakora na groupe tuzakora ariko groupe cyuri kugiye twenda ariko ari ndirimbo imwe twajya duhorira hanya ni ihe yinda yimutse ntabwo nkwi ye kujya niganyira nibazo kwejo nzabamerewe zajya ni ukayukwihoraho imenye ibyo byose uko bingakijwe ifite umutima w'uruko cyo cyarasiga ngo sinzi kuririmba ifite umutima w'uruko uhindega manage kandi kimenyere ibinkwiriye umunezero n'umubabaro Jose Vinza, Amina, I'm going to go to the house. Turicara turahimba noneho numva instrumental isigaye kwa kundi nkunda gukubagana nivugiramo kariya uriya numurongo wa bibiri ubundi muri zaburi ati ako ngakaje none tujya muri studio uzagashyiramo mbanza no kwanga ariko bwakeye mbona rava yiparitse ati vaye tugende tujya ku isozi tujya nuko ngacetsemo buke ati ejo uzaza muri clip nibaza ukuntu nzarapa rero reba ukuntu ngana nambaye nk'abaraperi ngira gutya birancanga nuko baragera nshaka iriya kanzu buriya niriya kanzu gisekeje buriya nkubwiye agatrike kayo wase kugapfa nyine imana rukuri bigenza nkongorere buriya inyuma ntabwo yankwiraga ntabwo imashini yavuga ndangije ndabaga nese nta kantu kakitera umwanda usha gasanzwe bakamenkiraho dukwasa abonye sitayitinga cyushaka modeli ariko nise ko batabyumvise ubundi ni kuri nyina ko yesitinga tu hanyuma nyuma yaho rero nza guhura nanone kubona uko akunda abantu bakunda kumbwira Clara uradufasha hari indirimbo nakundaga kuririmba cyane iyo najyaga kubwiriza indirimbo 33 mu gitabo cy'indirimbo ivuga ngo mbe umugende imana inyusamo ibyayo kugira ngo ifashe abandi hakaba rero hari navuga nka musaza wanjye no mu producer mwita Morix ndaya ndambwa urazi ndabizi ko mfite ijwi itari ryiza ko rinshyirire mu nanga agakoze bana karayitinze ejo bundi giye bazaga bagapfumura bibonye ko bapfumuye bagafungura bakajyana ibintu byo mbese bakanyimura no kumuremera rwose pe ko barapfumuye urumva bapfumuye ari kwa kane baranyimura n'udusigaye kwa gatandatu mvuye muri ntarungu nzanga umukozi nawe yaciyeho yajyanye n'utundi urumva numva mbaye nkubabayeho numva hari ukuntu mu rugamba rw'abantu basenga si umukristo gusa n'abayisilamu urabizi sibyo
ujye uhura n'urugamba ariko ndabana imana yanjye sinzayivaho no abantu twa tumaze ibiso basenga dusengana batanya kuvuga ko se ubusenga by'ukuri cyangwa usengera abandi wa ukajya mu bindi tutazi amajwi aba menshi umutima wanjye urababara ninyabye kwa Morixe mvuye kuri police ndane nabaye muri ntarungunjya kwa kuri police njya kwa Morixe ndamubwira ni sasa ndashaka gushaka indimba mu gitabo nziza ifasha umutima wanjye kwa inkorera sanga afite umukiriye ambwira to mushiki wanjye urasko no byifasha anzanira ikarne ni karamu kora indirimbo ni rero nkubwire ntu stress nunza muri sikari ko nundi simeze neza kora indirimbo wenda kubwira nabonaga nundi ni ntayikora hari kure sinaye butege mutungo ntahe nagiyeyo nkora indirimbo azana gitari tuyishyizemo twumva nizuka aza kuyikumvisha ndagwa gace gatoya uzabumvisheho gatoya akoze mu njyana yazuka yazuka so nayo gushima imana ko mu gihe byari bikomeye imana yari itamuruye iratabara ica gacaca kaca gituza iragaragara ndasha imana iragaragara okay hanyuma ndangije anshya mizuke byari bwije nkora igishoboka ubu wasigaye finisaje ndumva chaka kuzayisora ariko yo nkayikorera amashusho yego waba wahereye kuri hip hop ujya no ujya gusa indirimbo ya zuka na ubwo ni hip hop country music kuko iyo ngiyo y'umugende irafatanyije na country music none ngo ni kwizuka yego none uzaguma umuziki uzagumamo ndabishaka urabishaka mbishaka kuko umunyarwanda navuga ngo ikiri cyo ntaho kijya oya kuko urabona na gatangaza natangiriye muri hip hop umuntu bumvaga ku myaka yanjye bidashoboka ofete ko nanye mvaye bidashoboka ariko nanjye byarandeze ndabonye uga postik naravuze mbere kare uyu nguyu wa simuzi uyu nguyu wa zisuyu byari blanc ndabona ikomeje ariko hip hop ya umva aho ku myaka kapera no kuri aka ka kapera kuri yandirimba ya hip hop ya kapera umwami wanjye Yesu arankunda arankunda ni kenshi mpura n'ibingora cyane bikamvuna umutima ugacika intege amaze akozura amarira niyi ngiyo muri zuka harimo akantu gato ndashaka kuzangira ako gasitire nkashyiramo niyo yaba ari interuro imwe kugira ngo Riderman buriya rimwe azamahite uriya mugabo ndamwemera bizasaza nkunda ukuntu aririmba ndamwemera mu bahanzi bose bo mu Rwanda uriya mugabo ndamwemera ndamufana ndamufana pe ateramo neza kandi ikintu nkunda atirye njye simuzi kwa njye simuzi muzi uburyo afiringa muziki icyo n'abana njya mbibabwira urumva ni umustari akunda akazi nigeze kujya ahantu kimisagara ngo hari harakabari kiwe barambwira tuzi ukuntu ajya tugurira agera gute ndavuga wawe ntabwo njya mfa gufata n'ubundi ibyo mbonye umuntu mfana buriya aba afite impamvu abafanika mana abafanika none abanyarwanda bakajya barumvaga Uwineza Clarisse cyangwa se Clara amazina yacu twita kuri radio bagira gucya kubona no mu nzozi no mu ndoto seri Mondo toseri nyina ndi mama mimi. Mama mimi. Mushuti friends iba ucakuri zacu nyina ndi mama princess. Umugore w'umukaratika nyango wabonye kuri Twitter bavuga ngo uriya mudamu ngo ari uwawe watahasanga ngo nahanjya heko ngo ndikoze ibyombo iriya ni clip ya yo Mushuti friends ndi gukina karate. Mushuti friends kina karate. Nyina ndi umudamu. None waje kwinjira muri film uti ngiye byose ntabwo nari gusigaye mu gihe gito cyane cy'umwaka umwe. Ese nshishikara ego njye nayo mbifite nkubwira aho kazajya ubigira brag sasa mbonye nsigaye njyanye n'unteye irungu ubwo mpita nyine njya mu bigombo ofete urazi ko nakunda kureba amafilime iyo uburyo wabaga ureba ka gahinde kawe nkumbuye kugihinde sha iyo nashaka kureba umukinnyi wapfuye w'umuhinde tike naramubonaga kwa tike iyo nashaka kubona uwavutse nashaka kubona nihene n'uyu nguyu nabibonaraga hanyuma burya nanjye nabaga ndi kwa je ndi kureba izindi za frijolito n'ibindi nk'ibyo ngibyo kuko nanabyiza urumva muri université twebwe twiga realisation filmique ibya televiziyo n'ubundi turabijya kuko nkabikunda kuko kenshi iyo twabikoraga nabonaga ntsinda
hanyuma Denise buriya twakoranye Denise nsanga rimwe za kumbwa te kuko nabonye casting ahantu kuri Instagram nago nayibaga nabonye ko yadimo nkubaza ko bikora asigaye ari kuri Instagram following ngo yo hasi Claruine niyo Instagram nuko ndanze ibyo bintu byo gufollowinga nyine umbiye nakamaro kabyo ntago narimbiza ntago uziko agomba kugufollowinga nakoraga ubwo nyine yabari inshuti yanjye nkumva ko yakanda aho nkumva nibyo ubukanda bakanda ye nyine kuri follow ukande kuri follow Yamureka mumuremere mumuhe followers Clara mwese muramukunda benshi kandi mujya munamumbaza akenshi hari umuntu wese kunyandikira kuri telefone yanjye asaba nimero yawe kandi narayimuhaye nyirawe nta numugabo se eh numugabo haleluya amen ndamushaka yamureka ndahirirwa se uramushaka ndamushaka nyine akaza gakwa kwa Josephine agakobwa ukambara kanzu cyane akanyemera n'abana banje babiri utazabimera twituzamwirukana guma kubemera hariho batabemera mane ngo ngubareke ngo barereshe abana banje se namatungo ndereshe arugize gutereta banga shawaretse wamaze kujyamo neza wamukunze agatabwa ngo ariko sheri ngo bari abana abana ngo uzabaye mushiki nta nambwiye ati nzajya bafashiriza kwa Josephine mama ngo nzabaye mushiki we nta nazi bazimo bashye abandi bati ngo uzabajyane kwa bapapa babo ibaze we abana nabanje barani nk'aya mabere yanjye abiri ntashobora kumvaho azambona apfuye sasa ariko uraca umuje utumye mvuga ibintu urya ariko nyine umugabo ni ngombwa reka mu buzima bwacu eh ni ngombwa sha oya ni ngombwa bise ndibuka nanjye niyongoza urabyibuka imyaka ingahe ishize yarambwiye ngo ha ngo nimbe nawe urabyemerewe arambwira ngo we ntabyemerewe none kumbwiye wambwiye ngo ntubyemerewe kubishaka urazi cyagihe ari giye umuntu ahora n'intambara ukumva nago biraza ariko ubu ngubu nsigaye numvasha n'abana basigaye bamunyaka bamereye fo ngiye kugira ko byemereye kugira n'impamvu nyine nase yo tuganira ubona nyine tutungurana inama ngo ntubyemere ngo ngiye we ngura ngo wakoze ibintu byiza ngo byo gushaka namubaza impamvu atabyemerewe nturi umuntu se numvaga bitakwemera numvaga mfite abana nyine bitakwemera haleluya yego ngunzigaye mana ko byakwemera abana ase kugisa abandi bagenda yese nukuvuga ko imana yanyigirizaho nkana ubaje nshobora kuzagutumira nawe wakize hajya mwebwa mwashyize ino n'impeta ana katambera twikomereze nuko hagarutse umwe muri papa bari abana se oya bose barokipe sure Ariko bose barokipe tu ariko cya jyewe ntabwo yarokipe njye ariko barokipe ndabizi twikomereze ibyacu twikomereze ibitureba ibindi ntabwo bitureba ariko birakenewe ni ukuri uracyari muto ukeneye kubaka urugo ukabushinga ukaba mama mimi mwiza oya na nubwo ndi muto ahubwo ndakuza ubona amenye icyo bita gukora ku buryo uri muto watuma bataza ubu donke nduwo nguwo umaze gufata experience ufite ukunyura umukozi uzi gushakisha ukunda imana genda ujye kuri ka gakekana gusanzeho upfukame none se nzamure nkwereke se nubundi ndikuyihandikuyibwira kode kinje kwa Morex ni nkorera kano karirimba none no mbasobanure za ndrindindi icyo navuga kandi cyo gyaza itajya muri kiribwa ubyeze kandi ubyumve ubihe umugisha amina aranseke eh tike yo dusanganye buri giye bicamo gusa ntuzanshuzana iki uzambira uti ngo binumubwire byaciyemo bya bindi mushuni nakuryane sinzaza gufata sa makanzu nyine yo kuzajya nambara ndu mugeni muri shike ndi muri shika kwa TK. Hii, cho jenzaza nukura kwa rutuvuta tukwa batu kuiza. Fwe kujia kujunza jamu umuriru mugawa. Amen. Nago bya kugoye gutangira gukina filime warazikundaga yego no. Ariko utarazijyamo ntago byakugoye ndo urumva asanga yarambwiye ati genda ujye kureba nawe nge ntagomba kuri Instagram arabimfotora arabimpereza kandi tubimasanye inshuro y'iminsi 9 n'abana ari ku cyumweru ndumva ari umunsi wa nyuma ndamubwira ndeye ibintu byo mu Rwanda njyewe nzi ko bajya bambwira ngo habamo ibimenyane nta muntu n'umwe mpaze ati pfa kujyayo urabizi nzi kuzinduka iyo wampaye gahunda nica byondo wa kabiri haragana aho
Kicukiro njayo barankoresha barankaranga byatanje ndavuga ni mana umbabarire bo kumenya aho nkora niba hamenya hari giye bashobora kwanga yuko nkina neza ngiye kurangiza mfasaga kapfambwe wongere garuka hano ukoraje ese ubu ngubu ni ngombwa ko mpababwira ati tubwira aho ukora ndahababwira atuzabona kandi nzakabona ndataha ashira igihe kinini batari baduhamagara mbona barampamagaye bakora test ya kabiri abandi ngiye mfite rore umunsi wa mbere twagiyemo ndibuka dufite director mwiza cyane tw'Israel ati tubanze dusenge baramaze kumenya kandi ko njya nsenga mama pasiteri wacu turasenga dutangira dutyo indoto ndoto natangira usanga baguhaye role yo kuba mama mimi yo kuba mama mimi mbambikiyemo impamvu itari ngoye urazi ko ibyinshi njya nyine hari ibyo nagiye nyuramo so rero mbifiringamo nkawe wagira ngo nuko turi kuganira ubu nkawe nuko turi kwiganira nyine nk'abajama kuko nyine ni wagiye n'icyo kiganiro cyacu cyabwiye ko nziza ariko buriya yenda harundi hajyamo agakode ko byaramfashije niyo mushuti friends rero kuko ari iyabo nabyo biranyorohera hanyuma mu gahinda kariza ho nyina ndi umudamu wa agahinda kariza arimo udanezerewe agahinda kariza nyina ndi uriya mudamu utabyara Erina uriya nyirabuja wa Alfonsina ari aho yitwa Riza nyina hanyuma nabwo niwe umugabo wanjye yitwa Wilinda Hiro niwe ukina n'umugabo wanjye bas ubwo rero nabwo nisangamo gutyo hari yindi nagiye gukinamo nk'ikiraka ndi directrice w'ishuri ofete sinayinzi uko yitwa ariko nabonye bamamagara mukaya tugiye gusenga mwembe yitwa impact bivuga ngo hari amafilime menshi umaze kujyamo umaze gukinamo isura yanjye igaragaramo yes yeba aho nakinye ndi directrice ariko yitwa impact n'ibindi nibuka ok ni ya pasi uriya mama yitwa pasi nuko nagiyemo ubu hari umuntu nshaka kuzanshaka umuntu yitwa frere frere w'impanga ndamushaka afe simushaka ko afite uriya muvandimwe ne birumvikane ko kugwe kubera akazi Fleury ni ndabiza kundi ibiganiro bya Moriox ni muri Pierre Moriox iyi ni boro shatwe byaza umusaruro ubu kintu njye gukora ngiye gukora siporo ngabanya mabuno kugira ngo nzagegera niyo mushaka gute ukabicyoma cyiza muri role gitama mu kikaraga ku buryo kijya muri kamera nipfu busa sibyo rata ni nahari ntasigara imyanya nani hasigara imyanya vuwara sindukye nk'abakahita re bari bwaza gahita rumwamitse nk'ikanzu ya kinagura hano bakiraho imyeyo ibiri kandi n'uyu ngo bivuze ntugire n'uyu ashobora kujya kuzanira ishusho utaza yakuriya yakurebesha n'umurari agashyiraho yamanuza nka Brad Pitt gutya ku ruhande kandi n'uyu ngo bivuze ariko by the way uri umwe mu bantu bafite impano ufite ijwi ryiza uri mu itangazamakuru kandi umazemo igihe kirekire uri mu muziki winjiyemo uri muri mafilme uyinjiyemo abifuza ibihangano byawe bajye babikura hehe n'ubu ngubu indirimbo twa pininga hariya mu kiganiro cyacu yabi yihe yenda ibyo ngibyo kwa ko Marx kugera ubu ngo ari we navuga ngo ni nka manager w'ibihangano byanjye ndaza kumwa kagobishya dushyiremo akantu gatoya cyane hanyuma mukayese wawe mubinyigisha se ndashaka gushaka YouTube nzajya nzishyiraho yakwiye nibwo akinjira mu muziki kandi nafunguye YouTube channel y'umuziki we mushyigikire mukore subscribe muri benshi ndetse na Instagram page ye nayibabwiye mukanya ndayipostinga kuri Instagram yanjye mwitaginge mwifollowinge kugira ngo Clara uwe itaginze bigenda gute yo itaginze abamurikiye bashobora kubayinjiramo nawe bagahita bakomerezaho voilà uzajya ubikora gutyo uzajya ubinkorera bigende neza bafite Instagram page ashaka YouTube page kugira ngo ibintu bace kugenda neza araje vuba pe ubutumwa watanga ntabwo bwabura haba ku bagore bakeneye kwiyubaka abagore bari mu ngo zabo abagore ba impamvu ushaka ko tuba ku bagore nawe urayizi yego ndabizi vraiment vraiment abagore badukurikiye rero ni benshi ashobora kwitinya ukabona waratinyutse abantu hanze bantu bafite imyumvire myinshi ashobora gutekereza gusura yawe n'imyaka ye atangiye kwinjira mu muziki noneho hajya mu myemerere ho bikaba danje kandi wowe uracyafite inzira ndende y'ubuzima bwawe yo kugira ngo ukore urundi rugendo umuntu akaba yakubona yarasanzwe yitinya ariko yakubona agatinyuka yabona ko uti
Clara ko atangiye umuziki angana kuri cyangwa agiye muri filime kandi abikabikunzwe agatinyuka ryo cyangombwa abo ngo badukurikiye muri kano kandi abakitinya cyangwa afite imyumvire negative twababwire iki tike sinzi nimba wibuka ariko kenshi iyo twaga twakoranye nakunda kukubwira ngo nkunda kureba uburyo buri impirimbanye pe importe cyaba gihari cyose wishakamo amahoro biriya bintu rero naje kubona ko icyo kintu cyambere ni nako kuvuga ngo eze ko nagiye mu gihe cy'umwaka ibyo byose nkahita mbijyamo naje kwisobanukirwa kandi mba ikintu cyambere kibuze mu bantu no kwikunda no kwisobanukirwa iyo uziko utari umunyagaciro niho uzasanga uhuye n'ikibazo nge nakwiyahura nge ndapfuye nafite umuntu napfa inyuma y'umuntu hari undi muntu kandi page nani ubuzima ni igitabo nago igitabo kigizwe na page imwe iyo page imwe ihindutse ugerageza kwandika izindi page cyangwa ugasoma indi yes cyangwa ugasoma indi ono uga creating ya kuko ni igitabo cyawe ntago usoma iyabandi ukori yawe rero icyo kintu nacyo cyaje kumfasha nubwo ngo iyo bimwe byanze ugeragereza mu bindi umudamu aravuga ati ngiye wengeze mu myaka runaka ibintu birakaze n'ubundi nanjye ndatuje ujye ubona ko nibyo ngibyo by'ama Instagram impamvu yenda ntabimenye cyane ubu nagiye kubimenya ubuzima bwanjye nanzi ko bucecetse buri nk'ahantu bufundikiye utagomba kubona ariko namaze kubona ko hari igihe umuntu biba ngombwa ko asohoka mu gikono kugira ngo akore rero nabanje kwisobanukirwa ni wisobanukirwa mugore sinkubwiye ngo wisobanukirwa ubanye agashinga ihembe ushinga ku bagabo wumva ko wabaruse wumva ko nta mugabo wakuvugisha naga ari byiza ko hari benshi bavuga emancipation noneho bagashaka kuyikoresha ubusimba rero wisobanukirwe umenye agaciro kawe kandi umenye ko n'Imana yahaye agaciro umugabo udashobora wowe gufata ku gaciro k'umugabo nawe uri umudamu ufata agaciro kawe nk'umudamu ikindi cya kabiri nibyo urasenga Imana ishyigikira igitubwira ngo izashyigikira ibyo dukora. Ntabwo ngiye Imana ijye mbuza gukora filime. Kandi muri filime icyo wama cyose nagikina kugira ngo nigishe abandi. Kuko filime ni montage ntabwo biba biri reyere. Nta kintu cyambuza kuba nakina filime. Niba ushaka gukina filime bigiyemo ntiwitinye uko imyaka waba ufite yose. Upfa gusa kwitonda uko burya muri buri ruganda urwo rwose ya buri kazi. Habamo intambara nyinshi usaba ubwenge uwiteka kandi nawe wihinge mu gusoma wihinge mu gushabika uzajye wigera na batije ashobora kukugira inama ndazi kujya ugira inama abadamu benshi sibyo warabyaye uri umukobwa wabyaye uri wenyine ntabwo uriya muhungu wakwanze ari we ntabwo ari oxygene yawe cyangwa amaraso yawe uzuma uzakomeza rero umwana wawe uri umugore cyangwa umugabo watandukanye n'uwo mwashakanye kandi umva waramukundaga nibyo gikomera ryo ugenda kikugira ariko uko ukora ugenda ubanda cyagikomere kikaba cyakira ukabona andi mahirwe hari amahirwe yuko igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka kongera bikagenda neza ni byinshi navuga gusa icyo nkunda gusorezaho nta joro ridacya nta n'imvura idahita kimwe nuko nta munsi utira ibihe bihora bisimburana ibyishimo bisimburana nibibi ariko ibintu bikagenda neza ya ya niki cyaguteye imbaraga zo kwiyubaka bigeza aho ngaho clan nangira ngo gakode nakavuze ofira meze ko nganira n'abantu b'impirimbanyi b'abadamu nka bamwebwe narisobanukiwe namenye ko ntabaho ku bwundi muntu ngomba kubaho ngiye ubwanjye kugira ngo nundabeho niba ngiye nshaka kubaho kubera tijara Tijara akajya muri shugurize ngira ngo ndapfuye nize kubaho nge kugira ngo nabandi bandebereho ya ngomba kubaho kugira ngo abana banjye babaho ngomba kubaho kugira ngo batuganire public yose umva ivuga ngo ndayifasha nayishore kuba yagira ikifata bya bindi byose na experience naciyemo ituma mbaho bigatuma mburwandikwa abandi basoma nabo bagashobora kuvana makabo bazagenda bahinga bikagenda neza nize kubaho nge ati nize namenye ko ntabereye hundi muntu nge genyine wibereyeho ibyo mbibabwira kenshi mbibabwira buri munsi nta wundi muntu ufite ibyishimo byawe mu ntoki ni wowe ubifite ugasanga uri kubabazwa n'ubuzima bw'undi muntu nka wakabanje kureba ubwawe nujya kwikorera umutwaro w'ubuzima Clara abayeho uzavunika kandi ari n'igihe ushaka ubuzima bwanjye utazi ibyo ndwana nabyo Exactly. Wowe imenye baho
akifuza kuba nk'abatazibana na yes ubundi reka nkubaze nkubu uranyikorera ngo bigutware iki bikumarira ikiza wanyica inyuma yanjye nzaba nsize abandi bameze nka karara bafashe ibyanjye babigire nk'ibyabo uzabona abantu dushobora kuba twakwisanisha ariko ntacyo uzunguka washaka kugira ngo natere imbere nzatera imbere kuko iyo witeka yagutunze inkoni burya uw'Imana yakamiye amata na wayabogora barakubeshya ntago bishoboka rero mind your business wowe witinda kubyanjye udakerekwa kubyawe banze ukora ibyawe hanyuma nanjye nkora ibyanjye noneho twese tubimurize ihuriza hamwe dutangura umuri rw'isi ariko nushaka kunzimata kandi nda wasanga wowe ushobora kwaka kugera muri metero zingahe nari kuza nakwaka nawe tukajya muri kilometero zingahe bizagutinza nawe mu rugendo burya umuntu nundi Imana ibadushyize ko kugira twuzuzanye wishaka gukata uwundi kuko niwe buri kwikata yewe nge uri kwikata nese ubu ngubu iyo tuza kuba tutavugana neza ubu nsuye ukanyagera nkuko kuko singi byose byabaye ubuje kunganiriza se ariko ubu ngubu ndazi kwikigano cyawe haro gishobora kutuvana no gishobora kutugeza hari nabo gishobora gukomeza umbere y'urumuri nkubere y'urumuri imuri zacu harabandi zizafasha ariko iyo ngukata hari ibitari gukunda kandi yenda hari benshi baza kugeraho umugisha ariko tutari kuganira uyu munsi exactly kandi yenda byari gufasha abandi sibyo niyo mpamvu rero wikata urumuri rwakakugira wikwikorera umuntu nuko babaje nkunda kuvuga ngo umuntu yambabaje abambereye ishuri ryo kugira ngo nkomere arutazi ko mfite amabereza kukimuhisha amasuti arutazi ko nyine nambaye isuti urya sinya kumenyera arenda kugeza ikanzu hano ntacyo nyene commerce chérie merci comme protocole bébé iyo nayo ni keya gusa kubera ikintu tuba twaramenyereye inambara umuntu ashobora kugwaka ubukubera umusoja ukabindenze kubera kumenyera kwirwanaho umuntu ashobora kugwaka ukajya gari kukubangamira kare commerce chérie urakoze kuduha inama ariko reka dusoze dufite batumwe kugira ngo utubwire Clara umunyamakuru Clara winjiye muri mu muziki Clara winjiye muri sinema twamubonye umunsi turamufite dukeneye kumenya future ye urifuza kugwana intambara yo kugeza ibikorwa byawe ahagana he ku ruherwego mu masengesho yanjye nsenga nka ya beso muri bibiliya mana unyagurire imbago mbera abandi urumuri no kubabera itazamba bera itabaza kandi mu gihe ugenderera abandi umereho nago nakubeshye ngo nzifuza ko tijara ari ugenderwa ngewe nagendererwa umereho hagira uburyo unyagurira amateka niba ari kuririmba bizageraho ndirimbe ndirimbe bigere kuri sibyo turi mu myaka iri kugenda igana yendeje ubundi nzajya gucyambe nagera no muri no mu gihe cy'ikiruhuko kizabukuru nse jamais ariko ntago nzaba mpfuye nzaba noneho naragize narafashe indi option yo gukina amafilime narafashe option yo kuririmba birashobora ko nshobora kuririmba rero nchakisha ejo hanjye hazaza ntabwo njya nihari imiti ngo Clara ushakisha kugira ngo ejo habe heza kurushaho uyu munsi yego urakoze cyane amina yeah arakoze cyane Clara nanezerewe kumusura nanezerewe kongera kubonana nawe mu byukuri tutabake twari tumaze iki ndi tutabonana ariko tuvugana dushyiraho comment dushyira ariko nacyo nange ntumye imvura igwa muri Nyamirambo hari umuntu twavuganye ari mu bihe bice sinibukaramwira ngo ntabwo imvura yahageze ariko twibweho twakoreye Nyamirambo imvura yagwaga gusa Clara ni impirimbanyi numwe mu bagore bakeneye gutera imbere uzi ko hari icyo yakora kugira ngo amuteze imbere yagikora haba ari ku mbuga nkoranyambaga ze cyangwa se no kumushoramo kashi nabyo birashobokereka kuko anga afite ibihangano ashaka kubona umuntu agahita amukorera indirimbo imwe kano kanya agahita avuga ati Clara nkwemereye studio ya video na audio byanyura hari mfashe nyine yazukiti so ya byanyura hari muri comment ndabimenye kutazamo muri clip ariko nacyo tu
Hariyo tuzakora yacu dushobora kuzajya twambaye amadira. Nta kibazo adira kwa ticket zayamba. Nzaza birashoboka rero yuko aho waburi hose waburi mu Rwanda ari hanze y'u Rwanda ko watera inkunga uyu mubyeyi mu byakora ndavuga mu bikorwa bye. Twese duhora duharanira kugira ngo dutere imbere. Kugira ngo tere imbere rero kugira ngo twebwe ibyo dukora twese byose dutere imbere ni wowe udukurikiye muri kano kanya. Ikindi namusabira ngiye musabira nuko ari umukinnyi mwiza wa filme. Uwabazi ko afite projet nziza ifatika ifite imbaraga yakina filme nziza kandi ya mugeza kure yamushakira rore azi gukina ari munyamahane azi gukina arwana azi gukina asenga azi gukina ari umugore wakugira inama byose mwajyamo mukajyana mwakoze cyane gukurikira Moriox Media ngendi TK naho mukanye.